Hello, muraho neza, Yesu nashimwe kandi Yesu nahimbazwe, ndabasuhuje muri iki gitondo kandi mbifurije igitondo cyiza cy'umugisha, Imana ibane namwe muri iki gitondo. Tugiye gusoma Zaburi ya 8, aba ari nayo dusengeramo, nubwo ndi kubona urumuri rwanjye rwanze, ariko wihanganire video uko uyireba, icyo nkwisabiye kandi nkwifuriza ni uko wafatanya nanjye gusenga ndetse no kumva ijambo ry'Imana tutagize indi mpamvu turebaho. Zaburi ya 8, umutware w'amagambo aratubwiye ngo ni Zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi babwirisha inanga ijwi ryitwa Gititi, ni Zaburi ya Dawidi. Uwiteka Mwami wacu, erega izina ryawe ni ryiza mu isi yose, washyize icyubahiro cyawe hejuru y'ijuru, akanwa k'abana bato n'abonka wagahaye gukomeza imbaraga zawe, gutsindisha abanzi bawe, kugira ngo uhoze umwanzi n'uhora inzigo. Iyo nitegereje ijuru umurimo w'intoki zawe, n'ukwezi n'inyenyeri ibyo waremye, umuntu ni iki kumwibuka cyangwa umwana w'umuntu kumugenderera? Wenze kumugira nk'Imana aburaho hato, umwambika ubwiza n'icyubahiro nk'ikamba, wamuhaye gutegeka ibyo waremesheje intoki zawe, wamweguriye ibintu byose ubishyira munsi y'ibirenge bye, wamuhaye gutwara intama zose n'inka n'inyamaswa zo mu ishyamba nazo, n'ibiguruka mu kirere n'amafi yo mu nyanja, n'ibinyura mu nzira zo mu nyanja byose. Uwiteka Mwami wacu, erega izina ryawe ni ryiza mu isi yose. Amena, amen. Iyi niyo zaburi tugiye gusengeramo. Icyo nshaka ko dufokasinga cyangwa se icyo twitaho kuri uyu munsi mu gusenga muri iyi zaburi, ni uko twongera kwita ku mirimo y'Imana, nk'uko ku murongo wa 4 hatubwiye ngo iyo nitegereje ijuru umurimo w'intoki zawe, ngo n'ukwezi n'inyenyeri ibyo waremye, umuntu ni iki ko Imana imwitaho, Imana akimugenderera. Haleluya. Reka twongere gutekereza imirimo y'Imana yaba mu buzima bwacu, iby'Imana yagukoreye wongere kubitekerezaho bigutere kuyishima, wongere gutekereza iby'Imana yakoreye mugenzi wawe uzi bigutere kuyishima ku bwe, wongere gutekereza iby'Imana yakoze muri rusange byacu twese, ari umwuka iduha ku buntu nta kiguzi twatanze, ari ibyo yaremye byose, amazi, ijuru ndetse n'ibindi byose n'isi dutuyemo, twongere gutekereza ineza y'Imana tuyishimire ku bw'ubwo buntu ndetse n'urwo rukundo, kandi tuyishimire ko yatugize abantu, ko itatugize inyamaswa, ko itatugize muri izo ntama cyangwa se ayo mafi ndetse n'ibindi, ko tuyishimire ko ari twe yashimye guha ubutware kugira ngo tubitware. Byarashobokaga ko mu bushake bwayo nabyo iyo ibiha ubutware biba byaradutwaye, ariko Imana ishimwe ko itahaye ubutware inyamaswa, ahubwo ubutware yabuhaye umwana w'umuntu. Haleluya. Reka rero dusengere muri aya magambo, dushime Imana, tuyishimire icyizere yatugiriye, ikaduha gutwara, kandi tunayisabe gutwarana umutima mwiza ibyo yaduhaye, gutwara duciye bugufi twiyoroheje, kuko icyatumye iduha kubitwara ni urukundo yadukunze ndetse n'icyizere yatugiriye, ibona yuko tuzatwara ibyo iduhaye gutwara natwe tubyereka urukundo rw'Imana. Reka rero duce bugufi dusenge tuyishimire. Mana, turagushimye kubw'imirimo yawe, tugushimiye kubw'ineza yawe, tugushimiye kubw'ijambo ryawe. Uwiteka, dusomye imirimo y'intoki zawe. Mana Nyiringabo, umwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo iyo nitegereje ijuru ndetse n'isi ibyo waremye, umurimo w'intoki zawe. Uwiteka Nyiringabo aratubwira ati nkitegereza amafi, nkitegereza ibiguruka, ngo ntibaza kuki ku mwana w'umuntu umwitaho ukamugenderera, ngo kuki umwana w'umuntu wamuremanye urukundo rwinshi, ukamukunda birenze kandi bihambaye, ngo bituma haburaho gato ngo abe nkawe, abe nk'Imana. Natwe muri iki gitondo turagushimye, dukusanije amashimwe y'ibyo wadukoreye byose Mwami. Muri iki gitondo wumve ko tugushimye, dukusanyije amashimwe y'ibyo wakoreye abo tuzi, bene data bo kwizera. Mana Nyiringabo Imana, turagushimiye kubw'ibyo wabakoreye, abari batwite wahaye kubyara turagushimye, abari barabuze urubyaro wahaye urubyaro turagushimye, abari bafite amadeni Ukabishyurira, turagushimye. Imfubyi n'abapfakazi batari bafite uko babigenza ukabacira inzira, turagushimye. Abo wakuye ku cyavu ukabicaranya n'abakomeye, turagushimye. Abo wakuye mu bushomeri ukabaha akazi, Mana turagushimye. Mana Nyiringabo wubakiye urugo ukabakura ku musozi, Uwiteka Nyiringabo Imana w'ubusiribateri, turagushimye. Izina ryawe rihimbazwe. Dukusanije ayo mashimwe yose yose Mwami, uyu munsi imitima yacu nta kindi ishaka kuvugira imbere.